Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri umwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Rita. Nkabangarutse ngo dukomeze kwiga gusoma no kwandika Ikinyarwanda. Ese muribuka ibihekane duheruka kwiga? Niba wibuka ibihekane twize mu isomo duheruka kwiga, bibwira umuntu muri kumwe. Cyangwa ubivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Duheruka kwiga ibihekane bibiri ari byo nywa na nshkwa. Tugiye kubivugira hamwe. Ndabanza mvuga igihekane cya mbere hanyuma namwe musubiremo. Dutangire nywa. Ngaho ni musubiremo nywa. Mwongere musubiremo nywa. Ni byiza cyane. Ese mwibuka amagambo twize arimo igihekane nywa? Ngaho ni muvuge mu ijwi riranguruye amagambo muzi arimo igihekane nywa. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane nywa ni guhamywa, kuramywa, iramywe, guhumywa n'ayandi. Igihekane cya kabiri twabonye ni nshkwa. Ngiye kubanza mvuga igihekane hanyuma namwe musubiremo. Dutangire nshkwa. Ngaho ni musubiremo nshkwa. Mwongere musubiremo nshkwa. Byiza cyane. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu kuri radio. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu bari hafi bashobora kubafasha, murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha. Mbere yo gutangira, reba ko ufite ikayi cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Wowe ubifite ni byiza cyane. Ntuvi iruhande rwa radio dukomeze twige. Wowe utabifite nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiriramo ntirangire mutaragaruka. Sibyo? Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'inkuru zisomerwa abanyeshuri kiri ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Mukibonye mwarambura ku rupapuro rwa 12 tukajyana. Abana muteze amatwi radio, nizere ko mwese mwamaze kubona amakayi cyangwa impapuro n'amakaramu. Ngaho buri wese nafate icyo kwandikaho n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho reka dutangire. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva inkuru. Ndabasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza. Muriteguye? Abana, ese mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Senshkwa agongwa n'imodoka. Abana, none se
mushingiye ku mutwe w'iyi nkuru yacu senshwa agongwa n'imodoka murakeka ku inkuru yacu za kuvuga kuki byiza cyane ntimuze kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru za kuvugaho rero kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu ngaho nimwitegure dutangire abana mbere yuko mbasomera inkuru nimukurikire tubanze twiga amagambo abiri tuza gusanga mu nkuru ijambo rya mbere ni igihunga dusubiremo twese igihunga twongere dusubiremo igihunga none sabana mwaba muziki ijambo igihunga risobanura ijambo igihunga risobanura ubwoba reka ndikoreshe mu nteruro si byiza kugira igihunga ugiye gukora ikizamini si byiza kugira igihunga ugiye gukora ikizamini abana este mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo igihunga ngaho ni mukora interuro irimo ijambo igihunga muyibwira umuntu mukuru muri kumwe murakoze cyane abana ngaho ni mukurikire twiga ijambo rya kabiri ijambo rya kabiri ni inshwa twese dusubiremo inshwa kongere dusubiremo inshwa none sabana muzi inshwa icyari cyo inshwa bisobanura inzuzi ziva mu gicuma gishya kitaratangira gukoreshwa ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo inshwa Kamariza aravanishwa mu bicuma bye. Kamariza aravanishwa mu bicuma bye. Abana mushobora gukora indi nteruro se irimo ijambo inshwa. Ngaho ni mukora interuro irimo ijambo inshwa muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Abana, ngaho nimutega amatwi mbasomera inkuru. Senshwa agongwa n'imodoka. Umukuru w'umudugudu wacu yaramaze iminsi ashishikariza ababyeyi bacu kugira ubwishingizi mu kwivuza. Bamwe mu baturage ntibumvaga akamaro kabyo. Umunsi umwe tuvuye ku ishuri Mugenzi wanjye senshwa kuri kosa ryo kwambuka umuhanda atabanje kureba mu merekezo yombi. Abana muribuka igisobanuro cy'ijambo igihunga. Ijambo igihunga risobanura ubwoba. Reka nkomeze mbasomere inkuru. Hafa ho hari umukecuru wavanaga inshwa mu bicuma yitegura kubijyana ku isoko ngo aronke amafaranga. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo inshwa. Inshwa ni inzuzi ziva mu gicuma gishya kitaratangira gukoreshwa. Uwo munsi, senshwa arara mu bitaro. Bukeye Umwarimu we aherekejwe n'abanyeshuri babiri baramusura. Bamuzanira akajerekani k'ikivuguto bahumuriza ababyeyi b'umwana. Senshwa arabareba yibuka ko kizira gukinira mu muhanda no kwambuka utabanje kureba mu merekezo yombi. Ahera ko yicuza ibyo yakoze afata icyemezo cyo kutazabisubira ukundi. Mu minsi ibiri Senshwa yari yorohewe
nuko kwa muganga baramusezerera arataha. Senchwa yari afite ubwoba. Yibaza gukunti wabo bagiye guhombywa no kwishyura amafaranga menshi kubera amakosa ye. Ako kanya yegera sati sabye imbabazi sinzongera kubateza ibibazo. Isaramubabarira. Bagiye kwishyura isahereza bishyura ikarita y'ubwisungane mu kwivuza bafata ifishi ya Senchwa batangira kumubarira amafaranga agomba kwishyura. Yari yifitiye ubwoba yibaza niba ari bubashe kwishyura ibitaro. Bamaze kumubarira basanga agomba kwishyura amafaranga makeya pe. Kuva uwo munsi Gakuba aba umuvugizi wa gahunda za leta zo gukangurira abantu bose kugira ubwisungane mu kwivuza. Azenguruka ingo zose z'abaturanyi abaza niba baratanze amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza. Iteka nyuma y'umuganda yahabwaga ijambo agatanga ubuhamya ku byamubayeho, akababwira ko iyo ugize ikibazo cy'uburwayi udafite ubwisungane mu kwivuza uhombywa no kwishyura amafaranga menshi. Anababwira ko utarembywa n'uburwayi kuko bivuza ku mafaranga make. Kuva ubwo abaturage bose bahise bitabira kugira ubwisungane mu kwivuza kuko basanze ari ingirakamaro. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Abana, noneho ngiye kubasomera inkuru ntahagarara. Mutega amatwi kugira ngo mushobore gusubiza ibibazo mbabaza inkuru irangiye. Senchwa agongwa n'imodoka. Umukuru w'umudugudu wacu yaramaze iminsi ashishikariza ababyeyi bacu kugira ubwishingizi mu kwivuza. Bamwe mu baturage ntibumvaga akamaro kabyo. Umunsi umwe tuvuye ku ishuri, mugenzi wanjye Senchwa akora ikosa ryo kwambuka umuhanda atabanje kureba mu merekezo yombi. Hafi aho hari umukecuru wavanaga ishwa mu bicuma yitegura kubijyana ku isoko ngo aronke amafaranga. Uwo munsi Senchwa arara mu bitaro. Bukeye umwarimu we aherekejwe n'abanyeshuri babiri baramusura. Bamuzanira akajerekani k'ikivuguto bahumuriza ababyeyi b'umwana. Senchwa arabareba yibuka ko kizira gukinira mu muhanda no kwambuka utabanje kureba mu merekezo yombi. Ahera ko yicuza ibyo yakoze afata icyemezo cyo kutazabisubira ukundi. Mu minsi ibiri Senchwa yari yorohewe nuko kwa muganga baramusezerera arataha. Senchwa yari afite ubwoba. Yibaza gukunti wabo bagiye guhombywa no kwishyura amafaranga menshi kubera amakosa ye. Ako kanya yegera sati sabye imbabazi sinzongera kubateza ibibazo. Isaramubabarira. Bagiye kwishyura isahereza bishyura ikarita y'ubwisungane mu kwivuza bafata ifishi ya Senchwa batangira kumubarira amafaranga agomba kwishyura. Yari yifitiye ubwoba yibaza niba ari bubashe kwishyura ibitaro. Bamaze kumubarira basanga agomba kwishyura amafaranga makeya pe. Kuva uwo munsi Gakuba aba umuvugizi wa gahunda za leta zo gukangurira abantu bose kugira ubwisungane mu kwivuza. Azenguruka ingo zose z'abaturanyi abaza niba baratanze amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza. Iteka nyuma y'umuganda yahabwaga ijambo agatanga ubuhamya ku byamubayeho, akababwira ko iyo ugize ikibazo cy'uburwayi udafite ubwisungane mu kwivuza uhombywa no kwishyura amafaranga menshi. Anababwira ko utarembywa n'uburwayi kuko bivuza ku mafaranga make. Kuva ubwo abaturage bose bahise bitabira kugira ubwisungane mu kwivuza kuko basanze ari ingirakamaro. Umenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije? Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru?
Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Reka dusubize ibibazo byo kumva inkuru. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni bande bavugwa mu nkuru. Mutega amatwi nongere nkisubiremo ni bande bavugwa mu nkuru. Ushobora kwibuka igisubizo kuri iki kibazo? Niba wibuka igisubizo ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Ni byiza. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Abavugwa mu nkuru ni Senshwa, umukecuru, ababyeyi ba Senshwa, umuganga n'umukuru w'umudugudu. Nimutega amatwi mbabaza ikibazo cya kabiri. Nyirimodoka yakoze iki nyuma yo kugonga Senshwa? Reka nongere nyisubiremo. Nyirimodoka yakoze iki nyuma yo kugonga Senshwa? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Byiza cyane. Nyirimodoka yihutiye kunyarukana Senshwa kwa muganga. Nimutega amatwi mbabaza ikibazo cya gatatu. Ninde watabarije Senshwa? Reka nongere ngisubiremo. Ninde watabarije Senshwa? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Byiza cyane. Uwatabarije Senshwa ni umukecuru wavanaga inshwa mu gicuma. Abana, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twizemo kwirinda kwambuka umuhanda tutabanje kureba mu merekezo yombi, akamaro k'ubwisungane mu kwivuza no gutabariza umuntu ugize ibyago. Na byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru Senshwa gongwa n'imodoka. Mwabyishimiye namwe? Ni byiza cyane. Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse mubabwire n'iki twigisha. Mukomeze musome izindi nkuru mu bitabo byanyu ndetse no mu bindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Ababyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Igihe mubishoboye kandi mwakomeza gufasha abana banyu kwifashisha ibitabo biboneka ku rubuga rw'ikigo giteza imbere uburezi mu Rwanda ari rwo e-learning. Turabashishikariza kuzakurikirana andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Murakoze cyane kwigana natwe. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somo menye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.